Okay guys, mbahaye ikaze mwe muje kuri uyu muyoboro wa YouTube. Uyu muyoboro ugiye kujya utambukaho videwo zigisha utuntu twinshi cyane tujyanye n'ikoranabuhanga. Aka kanya ariko munyemerere tubanze twige, tumenye ngo ese email, mu gihe wibagiwe password ya email wabigenza gute? Ese nimba wari ufiteho YouTube channel wahita urekera aho ngaho? Ibyo ni byo tugiye kurebera hamwe rero muri iyi video. Munyemerere dutangire. Ikintu nagusaba mbere na mbere ni ugukanda subscribe, ugafungura inzogera kugira ngo ujye ubona notification zo kuri video zacu zose. Kandi wowe nkurikiye, ndagusaba ngo wirinde kujya ushyira password yawe ya email mu matelefoni menshi cyane ubonye ayo ari yo yose, ngo wibagirwe gukora log out, usohore password yawe. Guys, tugiye kureba uburyo wareba iyi password yawe ya email mu gihe waba ushobora kuba warayibagiwe. Ese ni gute wayireba? Ibyo rero, kugira ngo wirinde kubura password yawe, ugomba kwirinda kujya ushyira password yawe mu matelefoni menshi cyane, ngo nujya gusohokamo wibagirwe gukora log out. Ugomba gukora log out rero kugira ngo wizere neza ko umutekano wawe wa account yawe umeze neza. Abantu benshi ndabizi bagiye bafungura ama YouTube channel, ariko YouTube channel zabo bakagenda bazihomba bitewe n'uko bibagiwe password ya email yabo. Aka kanya rero ngiye kukwereka uburyo wabasha kwireberamo password yawe ya email, ukayibona mu buryo bworoshye cyane. Icyo usabwa wowe ni ugukurikira videwo kugera ku munota wa nyuma, kandi ntiwibagirwe gukanda subscribe, ufungure inzogera, ukande ku kazogera nyine, ujye ubona notification kuri video zacu za buri munsi. Okay guys, reka dutangire. Mu gutangira turaza dukirike hano kuri app yacu ya setting. Numara gukanda kuri setting urategereza gake, nurangiza hano nyine urahita muri search wandikamo ijambo password. Uraza wandikemo ijambo password, password, password. Numara kwandikamo ijambo password, uririnda gukirika aho ubonye hose, utege amatwi wumve akantu kandi umenye ahantu uraza gukirika. Uraza guhita wowe ukirika hano handitse "Password Manager". Ahangaha niho uraza gusanga uburyo bwinshi wabonamo password yawe ya email. Uraza guhita ukirika hano handitse "Password Manager". Numara kuhakirika urategereza gato, urabona ko bahita bakwereka ahantu ufitemo account hose, otora by no kuri Facebook nyine na Google, ahantu hose ufite account. Wowe rero uraza guhita ukanda hano kuri Google account, noneho ubone password yawe. Urahita ukirikaho byose ubibone. Urakirikaho, baragusaba gukuramo password, uhita uyikuramo ya fingerprint cyangwa pattern, urahita uyikuramo noneho ukomeze.